nanone nongeye kubasuhuza. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, nari ngeze ku ngingo ya gatatu, ariyo ivuga kugirwa imbata na roho mbi cyangwa se kwiyegurira sekibi, ari byo bita possession. Bene uyu muntu aba yaragizwe imbata na roho mbi, aba yaravanye icyizere cyose ku Mana, akagira ukundi kwemera. Ubu ni bwo buryo bwo gusenga ibigirwamana. Ashobora kuba yarabihisemo cyangwa se akaba yarabigizwe n'abandi. Reka nze mbanze mpere ku kubabwira kubihitamo. Ni igihe ubwe ahisemo iyo nzira kubera inyungu abifitemo, akaragura agira ngo ajye yibonera ibyanywa n'ibyarya, abone amafaranga, abone ibiki, akajya ikuzimu kugira ngo ubutunzi buziyongere cyangwa se agire ibintu byinshi atunga. Hanyuma akaba yagira n'ibindi bintu agenda akora bijyanye n'iyo mihango ya gipagani, ariko we ubwe yahisemo, akabihitamo, akavuga ngo ngiye kubikora igishatse kibi. Hano umuntu yakwibaza ngo ese ibyo ngibyo bigenda bite? Se koko abantu bajya ikuzimu cyangwa se munsi y'inyanja nk'uko tubyumva? Yego, tujye tumenya ko ikintu dushobora kwirinda cyane ni ukumenya ko sekibi idafite uburyo nayo bwo gukora. Uburyo bwayo bwo gukora rero burahari, kandi ababyemeye bakiyemeza kugendana nayo nyine bahabwa ububasha bundi batari basangamo. Bo rero bafata inzira bakajya ahantu, hashobora kuba ari ku irimbi, hashobora kuba ari ku mazi magari, hashobora kuba ari mu ishyamba, akagenda nyine akagira ukuntu atwarwa buroho, ariko akagenda akabona ibintu yumva bibona n'amaso ye, yumva ari nk'aho birimo kuba, ku buryo ndetse na nyuma yaho akora amateka y'ibyamubayeho akazaba yayatekerereza n'umuntu. Icyo gihe rero aba yabihisemo. Iyo agezeyo rero ahabwa ubutumwa azakora kugira ngo atunge ibintu byinshi. Twibuke ko iyo roho mbi ariyo yabwiye Yezu ngo nundamya biriya byose biraba ibyawe, kandi amuhagaritse ku gasongero k'ingoro. Luka umutwe wa 4 umurongo wa 5 kugeza ku wa 6. Uwo muntu rero ashyirwaho n'ibimenyetso bigaragaza ko yeguriwe sekibi, maze agacibwa indasago ziherekejwe n'imitongero ikomeye. Ibyo bimenyetso rero byose bigenda bigaragaza ko rwose abaye uwa sekibi, ndetse bikemezwa no gutanga ituro yasabwe, kuko muri ibi bintu byose umuntu agira icyo asabwa. Bene aba bantu iyo ari ugucibwa indasago barazimuca, hari n'abo baha amaraso bakayanywa, hari n'abashyirwaho ibindi bimenyetso bigiye bitandukanye, gusa byose biba biherekejwe n'imitongero. Bene ubu buryo rero usanga abantu batunze ayo mashitani, cyane cyane bene uwo muntu ashyirwaho nyine ibyo bimenyetso bigaragara byemeza yuko yabaye uwa sekibi, kandi bikanemeza yuko ibyo yasabwe gukora byose yabyubahirije. Hano navugaga kubihitamo, ariko reka mvuge no kubigirwa n'abandi. Uyu muntu ashobora kuba yaratanzweho ingwate, akaba umugirwa atanzwe n'ababyeyi be cyangwa se ababayeho mbere ye cyangwa se abakomokaho. Urugero ni nko gutangwa na sogokuru wawe, kuko azi neza ko icyo gihe azaba yarapfuye atakiriho. Izo roho mbi rero zo zikomeza gutegereza ubutarambirwa. Bene ubu buryo usanga abantu batunze amashitani babukoresha cyane kugira ngo bikureho ibibazo bishobora kuzababaho, maze babishyire ku bandi. Nabwo ni uburyo bukomeye cyane bwo kuba ingwate ya sekibi. Ubu buryo cyane cyane bwo kubihitamo usanga bukomeye cyane, kubera ko
uwabihisemo aba yabihisemo ku giti cye, ariko uyu we wabigizwe n'abandi ashobora no kuba atabikunda, atabishaka, ariko bikanga bikamubaho. Rero umuntu ahabwa ubutumwa bw'icyo azakora. Hano hari n'ubuhamya tugiye tuzi bw'abantu bagiye bagenda bakajya ikuzimu, cyangwa se bakagenda bakaba abapfumu mu buryo bw'igihe kirekire cyane, cyangwa se akaba yaragizwe umugirwa n'ababyeyi be cyangwa se n'abamubanjirije kubaho. Ibyo byose bikagenda bimukoraniraho, yarangiza akamererwa nabi, agatakaza ubwenge, kandi noneho akagira n'icyo bita uruhererekane. Ni ukuvuga ngo nawe muri icyo gihe abazamukomokaho nuko bazaba bameze. Mumenye ko sekibi igenda ikurikirana n'ibisekuru by'abantu. Niba ufite ingorane, sekibi yifuza ko n'abagukomokaho bose izo ngorane bazaba bazifite. Niba ufite uburwayi budasobanutse, sekibi bishaka ko n'abazagukomokaho bose bazabugira. Niba umuntu yarabyirukiye mu muryango w'abapfumu, sekibi yifuza ko n'abamukomokaho baba abapfumu. Ibyo bintu bakagenda babihererekanya, batabikora bakagira ingorane, cyangwa se babikomeza nabwo ingorane ntizibure, kubera ko nta kindi gihembo cya sekibi. Hano rero nagira ngo tuzirikane n'ubundi buryo busigaye buriho abantu bashobora kugwa mu mitego ya sekibi. Amayeri, ushobora kuvuga amayeri, guhenda ubwenge, cyangwa se kukwereka ko hari ibintu ugomba gukora wanze ukunze, utabikora ukazagira ibyago. Mujya mubona hari abantu bafata amasengesho bakayoherezanya ku mbuga nkoranyambaga, bavuga bati uyoherereza abantu 9 cyangwa bangahe, hanyuma nutabikora uzagira ibyago, nuca runo rupapuro uzayirukanwa ku kazi, uzagira ingorane. Bene ibyo nabyo ni uburyo bwa sekibi, iterabwoba. Ngira ngo rero sekibi yaguha ariko nta cyiza kwifuriza. Ushobora kubona n'uwo mutungo wifuza, ushobora kubona ibintu biza, ariko ubu buryo bwose tubonye ntabwo ushobora gusangamo amahirwe y'igihe kirekire, cyangwa se ngo usangemo ubugingo bw'iteka. Kuko sekibi arimo arakora cyane no muri kino gihe, kugira ngo igihe cye nikigera cyo gucirwa urubanza azasanga ari kumwe n'abandi bamukurikiye. Ntabwo twifuza kumukurikira. Ndabagira inama yo kumuhunga nk'uko Yakobo abitubwira, atugira inama. Bavandimwe rero, nakomeje kuvuga kuva twatangira bino biganiro, nagiye mvuga ibyo sekibi yagiye akorera mu bantu, nuko yagiye ahemukira abantu, n'ibyaha bigenda bigaragara, bimwe na bimwe ugasanga ari bishya. Ariko noneho nta mvura idahita. Ni nayo mpamvu ngiye gukurikizaho ikiganiro gisoza ibiganiro natangiye, kivuga ngo nuko jambo yigira umuntu. Abandimwe, ahangaha ndagira ngo mbagaragarize ko nyuma yo gukora icyaha, nibyo kuko umuntu wari ukiri mu bwihisho hahandi mu mwijima yihisha Imana, niho yagumye. Ni nkaho induru ye itigeze iva ku munwa, yibaza ati ibi bintu bizarangira biti, akaba ategereje uwamutabara. Mu Ivanjiri ya Yohani umutwe wa 1 umurongo wa 14 niho dusanga rino jambo ngo nuko jambo yigira umuntu. Nyuma yo kujya gucocera abantu bari muri bwa busitani bubi bw'umwijima, nyuma yo kwambara ubusa, nyuma yo gukora ibyaha, nyuma y'uko urupfu rwinjiye mu bantu, nyuma yo gukora umuntu akabira ibyuya kugira ngo abone ikimutunga, nuko jambo yigira umuntu. Impuhwe z'Imana ntabwo zigira umupaka. Ubwo ngeze ahantu dushobora kumva ngo ni gute nashobora kubohoka ku ngoyi za sekibi, ni gute nabohoka jyewe, cyangwa ni gute nabohora umuryango wanjye. Impuhwe z'Imana ntizigira umupaka. Ntabwo Imana yakomeje guhanga amaso icyaha cya muntu gusa,
ahubwo yagize impuhwe, nk'uko tubibona mu gitabo cy'ibyahishuwe cya Yohana Intumwa, umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 15, aho bavuga ngo ninde ukwiye guhambura igitabo? Nta wundi utari intare yo mu muryango wa Dawidi. Imana yakomeje kohereza abahanuzi kugira ngo baze bafate umuntu bamuhindukize, atangira arebe ku ruhande rwiza, cyane ko amaso ye yahoraga yitegereza uruhande rubi. Ni nkaho abahanuzi bazaga bereka abantu icyo Imana ishaka, icyo Imana ibifuzaho. Bagiye rero basimburana kugira ngo basubiranye ibyari byasenyutse mu gihe kiremwa, ariko ntabwo babishoboye. Byasabye rero ko Jambo ubwe yiyizira, we rumuri uhari, yari ahari no mu gihe kiremwa, kandi byose bikaba byararemewe muri we. Byasabye ko yizira. Iyo batubwiye ko Jambo yaje, ni wa mwijima abantu bari barimo. Ni nkaho abantu bari mu mwijima ntacyo babona, bagiye kubona babona urumuri ruraje. Abantu rero bavuye buzimu basubira ibuntu. Wa mwijima we uri hehe ko urumuri ari nguru? Ariko bamwe bihitiramo umwijima aho kugana urumuri. Ivanjili ya Yohana umutwe wa 1 umurongo wa 5. Nyamara bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana, abo nabemera izina rye. Yohana umutwe wa 1 umurongo wa 12. Bavandimwe, hari ibintu bibiri. Hari ukwemera Yezu Kristo urumuri rwaje kutuvana mu mwijima rukatujyana mu buzima. Twese duhamagariwe kwemera kugira ngo tuve muri wa mwijima hanyuma tujye mu rumuri ruhoraho. Inzira tunyuramo rero nta yindi ni batisimu duhabwa. Muri batisimu duhabwa umwambaro wera ushushanya ubutungane, nk'uko tubisanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana Intumwa umutwe wa 7 umurongo wa 14. Duhamagariwe rero kugendana n'uwo mwambaro uza guhisha bwa bwambure bwacu. Ntibikwiye ko abantu bakomeza gucocera ibibabi by'amashami aho bihishe mu mwijima ngo bakomeze bagume mu kimwaro cy'uko bakoze icyaha, ahubwo bahabwa umwambaro wera kugira ngo ahari ubwambure noneho haboneka umwambaro. Duhamagariwe rero kumesa buri teka uwo mwambaro igihe twagize ibyago kandura. Aho tuwumesera nta handi ni mu maraso ya ntama. Igihe cyose twawanduje cyangwa igihe cyose twacumuye, Yezu Kristo Jambo w'Imana waje muri twe aba yiteguye kudufasha kwisukura. Dusigwa kandi n'amavuta nk'ikimenyetso cy'ubutorwe. Tugahabwa n'urumuri natwe ubwacu kugira ngo wa mwijima tuwuvemo, ariko tugende tumurikire n'abandi. Iyo ibyo byose bibaye, umuntu aba abaye undi wundi. Ni ukuvuga ngo abavanywe muri rwa rwihisho akajya ahagaragara, kuko abatangije urugamba nanone rwa kabiri rukomeye. Urugamba batangije kandi akaba yanditswe mu gitabo cy'ubugingo bw'iteka. Ni ukuvuga ngo urwo rugamba ni ugukomeza ya nzira ijyanye n'amasezerano aba yasezeranye. Sekibi rero agahora ku nkeke yo kutubuza kugera kuri aya masezerano twagiranye n'Imana, kubera ko tuba twavuze ko tumwanze, akaduteza kubihirwa, tukabihirwa n'amasakramentu, tukabihirwa n'amasengesho, tukumva intege nkeya, tugasanga nta kintu na kimwe twashobora, tukabora tuvuga ko turi abanyantege nkeya. Kubaho tugahabwa penitensiya, ukarisitiya n'andi masakramentu nizo mbaraga z'umukristo. Niyo mpamvu dushobora gutsinda. Umuntu wakubaza ngo uzatsinda se kibi gute, uzamusubiza uti nzajya mpabwa amasakramentu. Uzamusubiza uti Yezu turi kumwe, aba hafi yanjye, kandi igihe cyose turi kumwe nzatsinda. Yezu araza akatubwira ati Roho wa Nyagasani arantwikiriye
kuko yantoye akansiga amavuta kugira ngo ngeze inkuru nziza ku bakene, ntangarize imbohe ko zibohowe, kandi namamaze umwaka w'impuhwe za Nyagasani. Luka umutwe wa 4 umurongo wa 18 kugeza ku wa 19. Yezu rero yaje aje kudutabara, yaje aje kudukiza. Uyu munsi duhamagariwe kumubwira tuti ngwino. Murabizi ahavuga ati ndi ku rugi ndimo ndakomanga, nunkingurira nzinjira. Twebwe rero duhamagariwe buri munsi kumubwira ngo ngwino, kandi iyo tubimubwiye araza. Tukamenya ko igihe amaze kuza, tukamenya ko ahari. Kandi ibyo si umugani, yaravuze ati dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazaba bemeye. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara, bazaramburira ibiganza ku barwayi bakiri. Mariko umutwe wa 16 umurongo wa 17 kugeza ku wa 18. Niba Yezu aha abana b'abantu ububasha bungana butyo, hazacura iki ku bamwiringiye bamufiteho umurengezi? Bavandimwe, nitumenye ko iyo Yezu avuze ngo abamwemera bazavuga indimi, bazafata inzoka, bazarambura ibiganza ku barwayi bakire, nihagira icyo barya cyangwa banywa cyica ntacyo kizabatwara, bazirukana roho mbi. Ahambere umukristo yirukana roho mbi ni muri ubwe. Roho mbi zikurimo, umunsi umwe uzabyuke ubwire Yezu uti ndashaka ko uba hafi yanjye, nanjye ngategeka izi roho mbi. Bavandimwe, dufite ububasha duhabwa n'Imana muri Yezu Kristo. Ushobora kubwira roho mbi zikurimo uti mu izina rya Yezu ndakwirukanye, va mu mubiri wanjye, ibikorwa byawe ndabyanze. Mbese niba warigeze kumugirira icyizere ukagira icyo umusaba, uyu munsi ushobora kumubwira uti ndakwanze, ndakwanze. Bavandimwe, ububasha dufite Sekibi ntakadutera ubwoba. Dushobora gufata icyemezo cyo kumwiyaka, ariko kubera bwa bwoba tukagira akantu dusigarana. Iyo usigaranye akantu na gatoya ka Sekibi, biba ari nk'ikimenyetso cy'uko agihari. Ako kandi akagenderaho agakomeza kukubarura mu bantu be. Ugasenga ariko ukaba ucyambara inzaratsi, ugasenga ariko ukaba ukisiga amavuta arimo ibintu, arimo imiti, kugira ngo uzabone umugabo cyangwa umugore, kugira ngo se uzabyare, kugira ngo se uzagira ayandi mahirwe, wacuruza ukagira utuntu ushyira munsi y'amakarito. Bene uwo muntu rero Sekibi ntishobora kumuvirira, kubera ko ibibona abarurwa mu bantu bayo. Iyo nzoka yabaga mu gitabo cy'intangiriro twagiye tubona ari ishushanya Sekibi, ihora ishaka niba hari ikimenyetso cyayo cyaba gihari kugira ngo ikomezanye n'umuntu, dore ko ntawe yifuza kurekura. Ngeze rero ku ngingo ivuga noneho kubohoka ku ngoyi za Sekibi. Ibintu bituma tubohoka ku ngoyi za Sekibi ngiye kubabwiramo 4, ndabivuga ngaragaza uko byadufasha. Hari ukwicuza icyaha no guhamya ukwemera, hari ugutanga no gusaba imbabazi, hari ukwanga ikibi no gutandukana nacyo, hakaba no gutegeka mu izina rya Yesu. Reka mbabwire gufata icyemezo cyo kwicuza no gutandukana n'icyaha. Ibi ngibi bituma gukizwa k'umuntu cyangwa se kubohoka k'umuntu gushoboka. Niyo nzira ya mbere. Niyo nzira ya mbere yo gufunga imiryango yose, yo gufunga imiryango yose Sekibi yafunguye mu buzima bwanjye cyangwa mu buzima bwawe. Akaba ari naho yinjiriye aje kunyigarurira. Ni nayo nzira yo kuyisohora yo n'ibibi byayo, kuko ingabo zayo zikomezwa n'icyaha, ari nacyo cyatsinze Eva, maze kuva icyo gihe akabura iby'Imana yari yagennye byose muri cya gihe cy'intangiriro. Kuticuza rero ni umutsindo wa Sekibi, kandi abantu benshi
ntabwo bajya babiha agaciro cyane. Yezu ati nimuticuza mwese muzapfa kimwe nabo. Ibyo dusoma mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 13 umurongo wa 3. Guhamya ukwemera rero ni ukwiyemeza kuba umukristo aho ndi hose, naba ndi mu kazi kanjye, naba ndi mu isoko, aho bantumiye gukiranura abantu bafitanye ibibazo, ndetse naho mfatira amafunguro cyangwa icyo kunywa, aho hose ngomba guhamya ukwemera kwanjye. Mutagatifu Pawulo intumwa ati Kristo nabaturemo mubikesheje ukwemera, mushore imizi mu rukundo, murushingemo n'imiganda, maze hamwe n'abatagatifujwe bose mushobore gusobanukirwa n'urukundo ruhebuje rwa Kristo, mumenye ubugari n'uburebure, ubujyejuru n'ubujyakuzimu bwarwo. Nibwo muzagera ku bumenyi busumba byose bw'urwo rukundo, maze musenderezwe mutyo ubukungahare bw'Imana. Ibyo tubisoma mu ibaruwa yandikiye Abanyefezi umutwe wa 3 umurongo wa 17 kugeza ku wa 19. Guhamya ukwemera rero ni uguhagarara neza mu mwanya wanjye, maze Sekibi akabura ijambo mu buzima bwanjye hamwe n'ingabo ze. Noneho reka mvuge icya kabiri, gutanga no gusaba imbabazi. Iyo umuntu ababariye abahiritse igikuta gikomeye cyane cya Sekibi. Yezu ati kandi igihe muhagaze musenga mujye mubabarira uwo mwaba mufitanye akantu, kugira ngo namwe so wo mu ijuru abababarire ibicumuro byanyu. Naho nimutababarira abandi, na so wo mu ijuru ntazababarira ibicumuro byanyu. Evanjiri yanditswe na Mariko umutwe wa 11 umurongo wa 25 n'uwa 26. Bavandimwe, hari n'igihe uyu munsi umuntu yaba arimo atekereza uwamuhemukiye, cyangwa se uwatumye agira ingorane nk'izo afite uyu munsi. Ese kubabarira birashoboka? Birashoboka, ariko impamvu twumva bikomeye ni uko umuntu asanzwe nta mbabazi yifitemo. Ntitubabarira ku bwacu, ahubwo ni Imana irema imbabazi muri twebwe, maze twasaba iyo ngabire tubifitiye ubushake, natwe ubwacu twumva tubyiyemeza, tukayihabwa ako kanya. Bisaba kandi ko mba nagaragaje ko mbishaka, nkanabyemera ako kanya, Imana ihita ibimpa, irangoboka, maze ikabimfasha. Kubabarira bigira inzitizi nyinshi. Dore ingero. N'ubundi ushobora kwibwira uti ntacyo mutwaye, hari icyo se mugize? Sinababarira utansabye imbabazi. Kuva ndi umunyantege nkeya ntabyo nakwishoborera. Kuba yongera se akampemukira, urumva byatuma mubabarira? Ese iyo mbabariye ni ngombwa kubibwira uwo nabisabye, uwo nababariye? Yego, byaba byiza igihe usanga bishoboka. Ariko n'izo mbabazi zishobora kuzana uwundi mushyikirano udasanzwe, yenda ugaturuka mu byo utateganyije, hanyuma umuntu mukongera mugasubirana. Byaba byiza. Ariko hari n'igihe usanga atari yiteguye kuba yakwakira, imbabazi umuhaye nabwo zimugeraho kandi nawe zikakubohora. Icyo gihe rero ushobora gukoresha udukorwa tworoheje tumugaragariza ko wamubabariye, akaba ariho amenyera ko wamubabariye. Ingero nziza nko kumusuhuza, kumusekera, kujya iwe niba ubona bishoboka, cyangwa se yaba atakiriho ukabikorera imbere ya Yezu. Hari ukuba wamubabarira atakiriho, ariko hari no kuba wamusaba imbabazi igihe usanga hari icyo wamucumuriye. Ibyo byose rero nibyo Sekibi aba yarabibye hagati yanjye n'umuvandimwe wanjye. Ngomba no kwihutira gusaba imbabazi igihe mbonye nanduje urukundo ruri hagati yanjye n'umuvandimwe wanjye. Reka mvuge kwanga ikibi no gutandukana nacyo. Ni ngombwa kwamagana ikintu kibi, kuko aho ngaho niho haba icyumba cya Sekibi nyine. Kuko ikibi cyose gituruka kuri Sekibi. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 24 kugeza kuri 30 batubwira uko umubibyi yabibye imbuto nziza, umwanzi agasubira inyuma akabibamo urumamfu. Imana idutegurira ibintu byiza byose, ariko umwanzi akaza akabibamo urumamfu. Umuntu wese rero wemera
akaba yarabatijwe agahabwa imbaraga turonkera mu masakaramentu, afite imbaraga zo kwamagana ikibi n'iyo yaca inzira abandi bose banze kunyuramo, akabona ari wenyine ariko afite izo mbaraga. Gufata icyemezo cyo kwamagana ubwicanyi, kwamagana ibibi, kwamagana kwihorera, kwamagana n'ibindi bintu byose bigiye ari bibi, tubifitiye imbaraga. Dushobora rero kuvuga ko twavugamo kutarya ibintu byose umuntu abonye, cyane cyane byaturiwe ibigirwamana, kugaragaza ukuri igihe ikinyoma cyiganje. Ushobora no gukoresha ubwigenge bwawe ukavuga uti ndabyanze, nanze shitani, nanze ikibi cyose, nanze kuraguza, nanze gusambana, nanze kwica, nanze kuroga, nanze kwiba, nanze kubeshya, nanze kwangana, mpakanye ukwemera kubi nagiriye imbere ya sekibi cyangwa se imbere y'abapfumu, nisubiyeho mu bihango nakoze cyangwa se nakoreweho, ndabihakanye. Nanze inzira y'umwijima nkora nabi, nanze intege nkeya zanjye arizo zagiye zigaragaza ibibi bikagira ubuzima mu buzima bwanjye, nanze ibyo nakoze bibi nkoshya n'abandi kubikora. Mbese muri iyi nzira ni icyerekana ko umuntu wese ashobora kwanga sekibi kandi akayirukana, ariko biva kuri jye bikabona kugera ku ngabire y'Imana. Guca rero iyi ngoyi ya sekibi bijyana no kwamagana ibibi byayo kandi ugatandukana nabyo. Mutagatifu Mariya Goreti ni wa mwana wigeze kwamagana icyaha cy'ubusambanyi akemera akabizira. Wikwemera ko sekibi akoresha umubiri wawe kandi urabishobora ku mbaraga zawe, ariko ufashijwemo n'ububasha bwa Yesu. Hakaba rero no gutegeka mu izina rya Yesu. Abahereza bitambo n'abigisha amategeko bibazaga ko ku bubasha bwa Yesu. Bigeze kumubaza bati, ubwo bubasha ubukomora he? Matayo umutwe wa 21 umurongo wa 23. Ububasha ni uburenganzira umuntu ahabwa bwo gukora ikintu mu kigwi cy'undi. Abemera rero dufite ubwo bubasha twahawe na Yesu igihe avuze ati, neguriwe ububasha bwose mu ijuru no ku isi, none rero nimugende. Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 4 umurongo wa 36. Roho mbi yari ikintu Abayahudi batinyaga cyane ku buryo bari bayiziho imbaraga zihambaye. Kubona hari rero uyitegeka ikagenda byari bitumvikana kuri bo. Barabwirana bati, mbega ijambo rikomeye, arategeka na roho mbi zikamwumvira. Ivanjiri ya Luka umutwe wa 4 umurongo wa 36. Yezu we akababwira ati, ibyo mvuga mbikomora kuri data. Yohani umutwe wa 12 umurongo wa 50. Yemeye kwicisha bugufi ngo se abari uhabwa ikuzo. Yezu ati, tutari kumwe ntacyo mwashobora. Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 15 umurongo wa 15. Ikibazo tugira nuko dushaka kwirukana sekibi ku bwacu Yezu adahari. Ariko igihe tutari kumwe ntacyo twashobora, ariko igihe turi kumwe dushobora byose. Kugira ngo nshobore kubohoka rero ngomba guhinduka nkemera inkuru nziza nk'uko tubisoma mu Ivanjiri ya Yezu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa 1 umurongo wa 15. Kuko ntashobora kwirukana roho mbi kandi mu bikorwa byanjye ngaragaza ko nkikomeje kuyicumbikira, nkikomeje kunywana nayo. Aho niho rero igenda akanya gatoya ubundi kongera ikagarukana amakare aruta ya mbere, nk'uko tubisoma mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 12 umurongo wa 43 kugeza 45. Kwemera rero kurangwa n'ubutungane niho hakomoka ijambo ry'ububasha. Ubumwe mfitanye na Yezu nibwo bumfasha kwirukana roho mbi kandi bugakiza indwara. Nimwiyime sekibi nayo izabahunga. Ni ijambo dusoma mu ibaruwa ya Yakobo umutwe wa 4 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 8. Umukiro wacu rero tuwubonera ku musaraba, aho Yezu yaducunguye.
nk'uko tubizirikana mu ivanjiri ya Izayi umutwe wa 53 umurongo wa 4. Ni ibyago byacu yari yikoreye, ni imibabaro yacu yari muremereye. Bavandimwe rero, dushobora kwibaza ngo nabohoka gute? Imana yaduhaye umugisha wayo, iduha Yezu Kristu araducungura. Yezu Kristu nawe yahaye ubutumwa abamwemera bose. Ndagira ngo mbahamagarire kumenya kwakira abavandimwe bashobora kubafasha. Ushobora gutekereza uti nafashwa nandi. Nubwo nawe ufite ububasha nk'uko maze kubivuga, ukagira n'ubushobozi bwo kwirukana sekibi, ariko hari isengesho riba rituranywe ukwemera ririmo ububasha. Niyo mpamvu ibyo dusabye byose dusenga twizere ko twabihawe kandi tuzabihabwa, nk'uko Yezu abitubwira mu ivanjiri ya Mariko umutwe wa 11 umurongo wa 24. Barahari abavandimwe kuri Communauté Emmanuel ushobora gusanga bakagufasha. Hari n'ahandi ushobora gusanga abavandimwe bagufasha, ariko kandi nta nubwo ari ukugufasha gusa, kubera ko umuntu akizwa n'ibintu bibiri ngiye kubabwira mu gusoza. Ibintu bibiri bikiza umuntu, kimwe navuga umugambi w'Imana kubera ko uhoraho iteka, ariko ikindi cya kabiri ni umuhate w'umuntu. Umugambi w'Imana nuko Yezu Kristu buri teka arambuye ibiganza agira ngo tuze tumusange. Iyo tumusanze, icyo agomba kuduha cyose arakiduha. Ariko hagomba umuhate wanjye. Kubera iki? Hagomba umuhate wanjye kubera ko ari jye ufata icyemezo. Icyemezo cyanjye kidahari ntawe ushobora kumfasha. Icyemezo cyanjye kidahari na sekibi ntaho yajya. Ari nayo mpamvu rero ngira ngo mbabwire yuko kubohoka birashoboka. Kubohoka birashoboka. Gukira uburwayi watewe na sekibi birashoboka. Ariko bisaba ko nanjye ngira icyo nkora. Imana rero isonzeye kuduha umugisha, ari nayo mpamvu umugisha wayo buri gihe ugenda ugaragaza umukiro w'abantu. Ngira ngo rero mbabwire ko Yezu aturi hafi cyane, kandi akaba yifuza kudutandukanya n'umwijima akadushyira mu rumuri. Bavandimwe, mbere yo gusoza bino biganiro, nagira ngo kandi dufatanye tuvugane iri sengesho kugira ngo Nyagasani adufashe. Abashoboye kubikurikirana ndetse n'ababyumvise uyu munsi, mwakire Yezu Kristu uzanye inkuru nziza y'umukiro wacu, uje kutubohora ku ngoyi zose za sekibi. Nyagasani Mana mubyeyi wacu, we washatse yuko abantu babaho kandi ukabagira umunani wawe, ukabaha n'ububasha bwose, ukabegurira n'ibyo waremye byose. Waduhaye kandi Yezu Kristu, jambo wawe wigize umuntu, aza kudukiza. Turagusaba kugira ngo mu izina rya Yezu twahawe kugira ngo icyitwa ivi cyose gipfukame, maze turonke umukiro w'iteka. Nyagasani Yezu umukiza wacu, akira mu mutima wawe abantu bose baguteza amatwi, bashaka gukira, bashaka kubohoka, bashaka kuva ibuzimu bakajya ibuntu, bashaka kuva mu mwijima bakajya mu rumuri. Rambura ibiganza byawe Nyagasani, ubiramburire ku bantu bose bakumva, maze indwara zikire. Rambura ibiganza byawe abarara bashikagurika, ababona imiriro yaka, abahora bagira amahirwe makeya, bakora imirimo ntitungane, abapfusha abana babo, abapfusha ubukwe, abapfusha amatungo, abagira imyaku n'ibindi bibi byose bizanwa na sekibi. Nyagasani barambureho ikiganza cyawe, bakurikiye ibi biganiro ubafashe babohoke, batangire ubuzima bushya, maze bazagusingize bishimiye muri kiliziya yawe, kubwa Yezu Kristu umwami wacu. Amina. Bikira Mariya mwamikazi utabara abakristu, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.